ndemera koko ariko ma uja nawe ugira akazi mba mfite kabari kenshi cyane ariko kabari kenshi se ayuhembwa ni make amembwa nse gamba barandaje gukora ese buri gihe ni mbabarira ndabikora mu kanya Umukozi wo mu rugo arangije guteka. Ahamagaye ba nyir'urugo ngo baze ku meza gufungura. Umugore nyir'urugo aba ari ubanza kuhagera, apfundiye ibisorori mu bigaragara, anejejwe n'uburyo ifunguro riteguye, ariko kubw'umwaga horana, ahindukiriye uwo mukozi we aramutombokana. Ubundi buko, iyo nyir'urugo ahingutse gyubura, wagikecuru urabona ukusa ce utananteri sesemi nkananirwa kwirira ibiryo umukozi ati mumbabarire nayo ntegereje ko nta kindi mwanoma nkakizana umugore ati genda w'interi shozi umukozi aragenda ubwo baraje bararya barangije bajya kuryama burije buracya Mu gitondo umugore nyir'urugo arangije kwitunganya ari kwirebera mu kiyo cy'idirishya umukozi amuhagaze iruhande amutwaje umupira wo kwifubika amuzaniye n'ifunguzo z'imodoka na telefone nyirabuja ahindukira na gasuzuguro yitegereza umukozi ahera hasi amugera ku mutwe arangije ari imyozi atari ko nkamwe imana yabaremye inaniwe bingana iki ubwo atangiye kwikaraga yerekana uko afite ikimero n'ikibuno by'akataraboneka umukozi ashaka kumwenyuraho ariko ari munyamunya nuko araceceka nyirabuja ahita mucikuza umunumujinya ibyo yari afite aragenda asiga amusabye kumenya urugo umukozi ngo yinjire mu nzu atangira kwegereza ikanzu itaratse yari yambaye asa n'uwireba ku mabuno atari mato namba ariko yarahishwe n'ibikanzu yambaraga bitaratse atangiye guseka abayumvise muri koridoro ijwi ry'umugabo nyir'urugo ari kuri telefone undarekeraho kwireba ariko kubw'amatsiko y'ibyo yari yumvise biba ngombwa ko asa n'uwumviriza ubwo umugabo nyir'urugo ari kuri telefone oh my darling sije mbona tugiye rukundo rwanjye imyaka isaga 10 nk'ukundo nkunda ariko tuzitiwe n'ubukene mwiza wanjye ubunyacyohe yasize za mfunguzo ndafungura hamwe kofe foro iri kandi nzi ko ariho abikamo ibintu byose kuko neje ubundi ari kurota nabaye nk'umuganiriza amakode ifungura ya kofe foro sheri Uguzi ko kirota kivuga harya nyibutsa tike dufite ni yaryare birasa naho wavugisha atumvise neza umugabo asubiramo indege yacu irahaguruka sangahe oh yes satanu z'ijoro okay ndamubwira ko ntinda mu kazi reka mfate dokima zose n'imyenda mike tuzagura indi tugezeho urukundo sibyo maze njye nkuryamisha mu gituza cyanjye byiteka gikundiro mbega ukuntu nzanezerwa avuye kuri telefone abanza gusa n'uwitsetsa nk'unogewe nyine n'uwo barimo bavugana arangije aragenda ariko umukozi yakomeza gucunga Nyuma y'amasaha rero umugabo nyir'urugo arahamagara abwira umukozi ngo amenye urugo ati kandi dore iyo uza kwemera tukaryamana nari kukupangira ubuzima bwiza ukava muri ubu buyaya nyoko ubuja wirirwa kubwira nabi bikabije ubundi hari icyo kurusha umukozi areba hasi arahigima
umugabo cyokora amupfumbatisha udufaranga arangije amusoma ku itama aragenda umukozi asigara n'umujinya yihanagura ku itama cyane ageze mu nzu ajya kureba ayo mafaranga bamuhaye apfumbatuye atangira kwisetsa yasanze ari inoti zitukura 10 ubwo byari 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda yakomeje gukora isuku atangira no guteka ariko atarasoza haba haje nyirabuja atarwambaye atangira gusukasuka ibintu hasi imisego y'intebe akuraho ajugunyanga hejuru y'akabati ibiri yahanura atura hasi mbese byari bikaze inzu arayijagajaga pe umukozi yagerageza kuvuga nyirabuja akamutuka cyane kera kabaye umukozi aricara ati nyamara niba ari imfunguzo za ushaka umugabo wawe yazifashe ndetse nabonye azifunguza akantu kaba hariya mu rukuta akivuga ibyo nyirabuja aba yikoreye amaboko ati no yaba we oya we yo ibi byuya ntibiba amaraso oya awishi imfunguzo yazifashe yaba we arirukanka ajya kureba asanga coffre fort iramuhamagara aricara ararira ashyira induru ku munwa umukozi araza mwicara iruhande aramubwira ati kurira nibituma utsindura urugamba ahubwo shakishwa bamenyesha polisi ijye ku kibuga cy'indege kuko umugabo wawe agiye gucika ajyanye n'undi mugore numvise ngo yitwa inde mama inde niba nibeshye ndumva ari Debora yamuhamagaye Debora nyirabuja ati caceka wa nkungu z'umukecuru wundi bajya babivuga ko abayaya muri bagasenya miryango umugabo wanjye yamburanye iki n'ubwiza mfite nawe naze nawe niya ari kundongora mbwira ko nta mugore unduta nta soni mubona mutaragize ingo zanyu mukagira ngo twese turi bamwe umukozi ari imyoza yitegereza nyirabuja arangije arahaguruka aragenda ashize akanya aragaruka nyirabuja abanza kuyoberwa uwo ari we hatungutse umugore mwiza wimakiye witeye ibirungo mu maso wambaye ikanzu imufashe igaragaza uburyo ateye neza cyane abereye ijisho yakuyemo n'ibitambaro mu mutwe yasokoje umusatsi utari muke namba yarunzemo amaherena n'inkweto ziciye bugufi arazahagarara imbere ya nyirabuja wabuze icyo avuga uretse gukanura amaso gusa nk'uwacanganyukiwe cyokora kera kabaye atangira kudedemanga ni burya none se ariko se hashira akanya ashiguka nk'ukangutse n'umwaga mwinshi ariko nyiri ibyaga imbwa ziramwonera abadi uwo ni nyirabuja uri kubivuga ni kwa mukecuru kunyambarira imyenda se birakugabanyiriza imyaka kiwe genda uturumbuzemo se nyine naho kunkeneye ku mubyimbo nyeretse ko twanakwambarana nyine wabishatse kiwe nanga imbwa akazi nk'abana nayo kwanza zana ubwo bushwambagara bwawe umvine mu nzu jyana sumva nemi imyenda nyine umukozi yagiye aseka kanya gatagaruka yuhagiye mu maso yavanyemo bya birungo yambaye ingutiya ze afite agakapu arangije atumva mibumbi byanjye 60 by'amezi 2 mu ndimo hanyuma unansinyire sheke kubwira aho nabikije impapuro zawe nashoboye kwiba umugabo wawe wagiye kwiyuhagira nacunze akinjira mu mazi ngira amahirwe yari arimo aririmbishwa n'umunezero w'uwo akwigaranzuyeho nuko nanjye kuko nzi ko umugabo yampemukiye akansiga ntacyo mfite nkurwanirira ishyaka ariko kugira ngo nguhe isomo ry'ubwibone ugira mada nako mabuja utanyicira da izo mpapuro ndaziguha ubanje kumpa miliyoni imwe sinagusaba nyinshi kuko niba nasomye neza yari akuriye 110,000 kandi nawe yakuye kuri banki ngira ngo yavuze ko ari 70,000,000 ngira ngo kandi nanagufasha kuba wanazigaruzerege umugore agasuzuguro yarakarambitse
amagambo ashira ivuga araza pfukama imbere ya wa mukozi wo mu rugo yitaga umukecuru amusaba imbabazi undi kera kabaye aza kuzimuha amufata ukuboko aramuhagurutsa batangira rero operasiyo yo gufatisha umugabo bukeye bwaho wa mukozi wo mu rugo yambaye neza cyane yinjiye mu modoka ya nyirabuja ariko ntiyajya hamwe abandi bagenzi bicara ahubwo yicara kuri volant nuko nyirabuja mu ifunguzo undi nayo modoka abayihaye ikiboko kumbe yarazi n'imodoka nyirabuja kugerwa ngo ntago yumvaga ibyabaye by'ukuri akumva ni nka montage ya filime bageze ku biro nyirabuja yagiye asuhuza buri muntu ahuye nawe abantu aho kumusubiza bakamukurikiza amaso bumiwe kuko bagize ngo babahinduriye umukoresha uwo bari basanganywe yari umunyamwaga asuzugura uwo bavuganye wese yabaga ari ugutuka gusa binjiye mu cyumba cy'inama arasuhuza aricara dore ko bose bari bahageze kare cyane abasuhuje aho kwikiriza bose bararebana ubwo umwe wari umukozi wo mu rugo bari kumwe we yasetse yatembagaye kubera ibyo ari kubona nuko bosi kazi ati ko mbasuhuza mu gaceceka bose basahindira rimwe nk'uwikanze bati oya oya mwaramutse abavugisha bati mwiriwe abandi bati mukomere ariko mu majwi avugiye rimwe bosi kazi araseka telefoni ihita isona arababwira ati munyihanganire ubwo umwe muri bo ariko arakora ngo yumve niba atapfuye akaba ari muri verisiyo yo mu ijuru bosi kazi amaze kugenda bose bahita bahindukirira amano niko wa mukozi wo mu rugo yitwaga baramubwira bati ntitukuzi ariko tubwira uko byagendekeye mabusha wacu byatuma agira akanyamuneza bigeze hariya mano ibitwenge byari byamwije hateye ko bana yanjye namwe ntimugakabye kuki mwese mbona mwatangaye ati si uyu munsi gusa kuko ibyo yanyuragamo byatumaga ahinduka undi byakuweho ati ariko namwe mumubere imfura ntimukongere kumurakaza ako kanya bosi kazi yahise yinjira atangira kubabwira ko azanye umukozi mushya ari nawe ushinzwe ubugenzuzi bw'ibikorerwa muri icyo kigo cyose bityo akaba anakuriye bosi kazi usanzwe nuko inama ikomeza utyo ibindi murabyongereraho nguko uko umuriro tubamo ujya udushishura tukaba kibihira abandi bakawukuramo gususuruka bakiga bagashyira ubwenge ku gihe nk'amano abandi nabo abatwika nk'umugabo wa nyiri urugo waje gufatwa n'ihabara rye ryari na muramu we n'amafaranga yose akagaruzwa bakamushinja ko yibye impapuro akaba yarazirigishije kuko mano yagiriye inama nyirabuja ko batavuga ko impapuro ari bo bazifite kugira ngo bihimure umuriro tubamo isomo ry'ubuzima